Alice yatanze 400. Iya raporo rero imaze kuyohereza na za dokima zasigaye numva zo ndazoheza mu kanya gusa ibindi byo byabindi byasabwaga byo nari mbirangije. Kugira ngo urugo rwacu rujye ruhorera imvange. Waranyibagiwe. Bishatse kuvuga ko uramutse utabonye inyama, ifi n'ifiriti ntabwo wajya mu gikoni. Very good. Nangaye. Kamaze nkamagarisha. Allo? Chérie, biri ute? Jessica! Karameta! Neno hano. Tanga kitsatsi. Usibikende? Ubu nona. Uzosubira mu rugo wawe. Ubiki? Ubu nona ha, urumva? Itanu. Hasa amatama yarahagaze. Nona ha, nabuze amatama. Utari kubyumva neza nkwerekesha. Bozo ko tawanyirukana ngajaye. Ubamukora. Uraye gatatu ntabwo nabiva mugera vuba. Kira. Akira tanga umugabo wawe. Ubiyinze ndimo se kubera uko wanje ho. Ninjye nawe uko kwangara kose ni wowe nzongera kwangara uri munsi ya beto. Jessica, dore kanyangaka. Cyumanuka sinkurenza. None subaha ahantu ndahamenya. Dore tahamenya dore. Manuka. Kumutukura umugabo wanjye burundu. Simushaka no kugira. Ushaka gukuraho umugabo wawe? Yego rwose nibyo wigishe neza. Mukubitisha inkuba? Nicyo ushaka? Ndashaka kugukuraho burundu ku buryo n'umuzimu we ntazawubona. Amugore kombona uri muri gereza umugabo wawe wajya muri gereza waboreramo cyakora rero kuguha umuti wica umugabo wawe. Yego rwose mukeye. Ari kondisiyo. uramutse
uhaye uburozi umugabo wagahita apfa baguteka. Oya mubyeyi wakoresha buryo ki batanye wivugiramo. Mukunzi, iminsi kibaye 3 ngusaba imbabazi kandi ko nakubwiye ko nikosoye nazongera. Iki gituma utambabarira. Sheri, girira impuhwe, basi girira impuhwe umuntu. Umugore wambaye bikora akazi. Sheri, basi mani igihano, ndakwinginze ariko umbabarira. Jessica bakora iki? Urashaka kwiyahura? Urashaka kwica? Sheri, ubuzima kuko wumbabaye gutya sinabwihangana. Wow, weather uguye mu rushundura neza. Umuti ugiye gukora uzapfa gake gusekera ikuzimu cyangwa ijuru sinzi bizakwakira, ariko uzagenda uzi ko nta ruhare mbifitemo. Reka dutangire umukino.
aka kanya nawe wihangaye warunyishe Sheri urananije kandi birakora ariko nawe oya sheri numva inyota nyinshi sure kanya turakona akajiko ubanguke none kari kantu dukina yego sure ndaje wabuzi mbabane ukore yayigize sha ndagufasha uyu munsi abonara imitungo ye yajyaga yigirwa nk'imiramo ubu noneho ngiye kuyirya nkengamanye merci cheers sheri oya sheri buretse mwereke kamwe reka nsomye nanjye nkusomye sheri rega ntabwo bikigezweho sure uku nguku niho kwambikana impeta ibi ni ibyo wow bigezweho aka kantu ni gashyashya kuri njyewe sure wow uzi ko ibi bihe turimo nk'ibi ngibi shana biherukaga kera yo bebe urakoze nawe kurushaho ntiwabasha kumva uburyo kinishimye nanjye cyane awi ndarusimbutse we ndagukize wa kigabo we njye sindageze igihe cyo gupfa pfa wenyine uragapfuye uragapfa wangara sheri karame biriya bintu byari ibisirimu sha byiza cyane nanabikunze cyane ahubwo kubw'izo mpamvu genda wambare ka gakanzu kawe keza ka kandi uherutse kwambara hanyuma ubundi nkusohokane tujye kurya inkoko ubu nicyo ngukundira jeri wanjye we ndagukunda cyane ndagukunda bebe ninde we izo ntoki ko nziza wow wari wanyobewe hasi si wowe ubuze icyama uzi ko wari wanyobewe ushaka gutungana ndebe utuntu ugiyemo shana yo kuvomera zino ndabo hanyuma zisa n'izigiye kuma wa mukozi ntabwo ariko kuzisukaho utuzi reba nka ruri ukuntu rwabaye ariko ntabwo zizuma sheri ntabwo zizuma ni nziza ari cyane rwose umeze uteze shaka uzi neza ku kazi byagenze neza nakumbera cyane sure zano mpakire n'iki gikapu dore cyaguciye intugu mbananiwe sheri kandi njyane mu nzu ndaje sheri uhita uzana agatebe mubwira akantu sheri ndaje sheri nakaze rero ngaho ndi nubwire cyangwa ngo maramatse sheri karaza sheri amatsiko yarangije sure forangiye kumvira iki bebe ndagukunda kandi ntabwo nzaguhemukira
hari ikindi kintu ashaka kubwira. Tegura umushinga wawe wifuza. ngo Tegura umushinga wawe wifuza bitewe n'uburyo tubanye muri iyi minsi. Nabonye koko ugomba gushaka umushinga ushaka, hanyuma ubundi nkaguha igishoro, nawe ukaba boss ready boss. sure Exactly. Rwose pe. Ubundi nawe ugakirigita ifaranga. thank you baby thank you. nta gishimisha nk'ibintu byikora yazana ayo mafaranga nyarye nawe mubone munsi ya beto. sheri ese kutinda kandi icyayi cyawe kigiye guhura? Ndaje ndakitegura ngiye gusoza sheri. uko byagenda kose ugomba gupfa. ayiwe ngiye kwitakaza. Sheri? Natinze se? Ndo watinze icyayi se? Nari ndimo nitegura njye mu kazi, ariko nari mufitiye n'akantu. Ariko akantu ni agake kandi iyo warashire hari ikintu uri kumpisha. naga surprise. What? Just wait. Sure. Ariko mfite condition, uragafungura maze kujya mu kazi. Wihangane kandi sibyo? Nutabinyemera se. Nutabinyemera singago. Okay. Sure. Surprise. Wow! Sherry, thank you. You're welcome, baby. Thank you. Sherry. Sherry, hano hari kunziza amatsiko. Karapfundikiye nagaseke. Reka nguhereze agacyayi. Sherry, nshyizemo ka gasuka gakunda. Neza. Sherry, gira vuba utaza gukererwa ku kazi. Kiri ko kiryoshye cyane. Kiraryoshye. Enjoy. Thank you. Thank you too. Kandi urakoze kumira ifunguro rya mu gitondo. Se shiri kwimurarira. Habaye iki? Ko umuntu utameze neza. Urukundo rwawe rurandenze Sherry. Umuntu ndagukunda. Abi, ko numva ndyohewe n'uyu mubano kandi uri mu bagenda nkora iki koko? Mana, mbabarira kuko ndi umunyabyaha. Ubusa uburozi buramuvamo. Mana, sinshaka gupfakara. Amugore, kumbona. Uri muri gereza. Umugabo wanjye abakurambere Oya, ntabwo nshaka kujya muri gereza. Oya rwose kandi umugabo wanjye nsigaye amukunda. Agomba kubaho.
amafaranga rero natanze nemeye kuyakuba kabiri ariko ngira abakuru n'ibivuguruza taragiye Buga. Kumbe ndio abagore mwivamo. Ni abagore mwo muri mukwe. kumbe magara gutugiye Sister. Atakuza. Jessica washakaga kwica umugabo Jessica ni kweli. kandi bikibankore kugira ngo utume no wabito Ugashaka kwica umugabo wawe. Byose yarabimbiye. Bimbiye. Bimbiye. kimwangoze wowe ndagaze ahubwo Ntabwo suguraga positarazi. Sorry. umuntu uzashaka kwica umugabo we Polisi iraje. Barinda binyizere muneze polisi pe. Sorry, hey. Ninjye nyaba yazanye. Umva cyo kuri njye bagenda yibonye. Reka ze nigendera ho. Reka ze mbasige mu bihe byawe. aho ushaka kujya Dore imbabarira n'ukuri. iki wabarira iki Umugabo wanjye se ntabwo azapfa. urareba ugasanga se ngo nuko ari ibi bintu nisize ndi umurozi nta n'uwacu wapfuye aterekera turi n'abakristo urabizi ariko ibi byose nabikoze kugira ngo nabare urugo rwawe Jessica Keri none se wa muti wamaye. umuti naguhaye ntabwo ari uburozi umuti naguhaye ari ifu ya kawunga iriya ni kawunga rwose rero naguhaye mbabazwa cyane niyo umuntu yifata ngo arashaka kwica umugabo we yaramushatse amukunze ese ubu iyo uhura n'abapfumu banyabo ko twari turi mu nzira tuje kugutabara nawe urirayo kwarika ngo umugabo wawe yapfuye ushaka gupfaka rutaranabyara Jessica kuko naguharereje kawunga ku munsi wa mbere nkubwira ngo genda wite ku mugabo wawe neza ujye umuhereza buriya burozi umwitaho neza Jessica Imana yakoreye muri iriya fu ya kawunga naguhaye kuko wayijyanye nanjye nagumye ku mavi nsenga Imana iyikoreho iyikoreremo nibura urugo rwawe rwongere rugire umutekano Warakoze.